Ndagushimiye wowe ukurikirana TNM TV Online. Ngira ngo nkwibutse mbere na mbere gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo ubashe kubona ibiganiro byacu. Ukora no ku kazogera kari hirya ya subscribe kugira ngo ujye uhita ubona ikiganiro bitagoranye. Hanyuma rero uyu munsi tugiye kuganira kuri komite nshyashya ya Rayon Sport iherutse gutorwa vuba aha ngaha. Ahanini turibanda kuri perezida wayo, Bwana Uwayezu Fidele, utari usanzwe uzwi muri siporo hano mu Rwanda, ariko wamaze gutorerwa kuba umuyobozi mukuru w'umuryango wa Rayon Sport cyangwa se Association Rayon Sport. Yagiranye ikiganiro rero n'itangazamakuru nyuma y'uko amaze gutorerwa uwo mwanya. Ndagira ngo ntucibwe kucyumva kuko ntawe kirakureba. Bafana n'abayikunda, ntabwo perezida byo kumena amafaranga, kuzana amafaranga, ibyo ntabwo ari yanjye, itandukanye nanjye, uretse ko nkuriye komite iyobora. Izatungwa n'amafaranga komite izashaka, izatungwa n'amafaranga ubuyobozi buriho buzashaka mu bafatanyabikorwa. Ariko ikintu cyitwa ngo perezida azajya zazana amafaranga ashyiremo, ntabwo ari iyanjye, ni iy'Abanyarwanda, ni iyawe n'undi. Nzaba ndi umunyamuryango nk'undi, nkotiza n'undi wese wabishaka, ariko icyo kintu ntabwo ari cyo perezida aje gukora. Aje gufasha kuyobora Rayon Sport, akayishakira ibintu birambye, ntakura mu mufuka we ashyira muri Rayon Sport. Yayifasha nk'uko nawe n'undi mufana yayifasha abishoboye. Tuzicarana tujya inama na fan club zose, turebe igikwiye. Tuzicarana na komite, twicare turebe ibyihutirwa gukora, turebere priorité. Ibyo byose tuzaba tugamije kugira ngo twongere kubaka ikipe ya Rayon Sport, kubaka ibyishimo mu Banyarwanda bakunda football. Ibyo byose rero tuzaharanira ku ibyo, tuzakora amanama, twicare turebe, ariko tuzashaka abakinnyi, tuzashaka abaterankunga, tuzashaka abaterankunga, dushake umutungo wa ekipe kandi ukoreshwe uko ugomba gukoreshwa, kandi tubisobanurire bene ikipe. Ibisigaye rero tuzagenda tubibatangariza, tuzagenda tubibwira baba abanyamakuru, baba bene ikipe. Muri aka kanya icyo nagira ngo mvuge ni ugushimira mwe mwese mwakoze igikorwa gikomeye cyo kongera gukora fondasiyo ikomeye y'ikipe yacu ya Rayon Sport. Nongeye rero kubashimira mwebwe komite y'inzibacyuho igikorwa mwakoze, nshimira n'abandi bose, nizeza ubufatanye na komite nyoboye, gufatanya namwe mwese kugira ngo twubake ikipe ya Rayon Sport, kuko ni iy'igihugu, ni iy'Abanyarwanda, ni iyacu twese.